Karibu, karibu. Umutima you the one. Swear myself. What's up? Ben, wiriwe? Na mahoro? Ngaho. Nawe fata iminota maze. How you guys doing? How you guys doing? Mumeze mute? Listen, turi hano kugira ngo tubabwire gahunda dufite iri imbere. Kugira ngo mumenye ko turashira kutote ku mutima. Uyu mugoroba uri very special for all of you. Thank you so much. I love you. Urakoze cyane Ben. Barakwishimiye urimo urabibona. Mbere yo kwakira Ben, fata iminota yawe mike utubwire ikiri ku mutima ubwiriye imbaga yitabiriye uno munsi. Reka mbivuge mpagaze. Yego. Muraho neza? Muraho neza abasaza, mumeze bien? Mumeze neza? Somebody say yuhu! Ndishimye cyane, nishimiye kubabona mungana gutya. Ni by'agaciro kanini kugira abantu nkamwe. Ikindi turi hano kugira ngo tuganire tunabereke uko iki gikorwa mu by'ukuri giteye. Murakoze cyane. Urakoze. Amahirwe nibaza ko abandi bahanzi wenda benshi batagira cyangwa se bazagenda bayagira. Ntabwo ndi umuhanzi ukorera kuri pressure yo gusubira ibintu. Icya kabiri kugira ngo I love you guys. Thank you so much. Igikurikira kugira murakoze cyane. Igikurikira ndashaka kugira ngo ngire abanyarwanda muri rusange apana abafana ba The Ben ko next week turasohora indirimbo yitwa Inshallah. Indirimbo nziza cyane ndayibatuye. It's a beautiful song. Ndumva suje na Irene urwo buryo. Thank you so much. Nuba dukora duhuje akazi ku bwanjye bizansiga ku rwego rw'umuntu ufite ibitaramo ngarukamwaka kuko ntabwo tugiye kubikora uyu mwaka gusa ngo duhagarike. Ubwo abakunzi bacu bo mu ntara n'abo tutabashije kuba twageraho ubu ngubu ubutaha ni mwebwe. Ikindi kandi umuziki ni uwanyu nk'uko ari uwacu, hanyuma bihinduka business gutya iyo mwaje kudusapotinga. Ndabizi neza ko namwe murabizi icyo mudufasha iyo muri gukunda ibihangano byacu. Iyo ni business. Iyo muje kureba ibitaramo byacu iyo ni business kuri twebwe icyo tubahari ibyishimo. Murakoze. Urakoze cyane muri Bruce Melody. The Ben. Munshuro ordon mudakanya. Munshuro nyinshi tuganira. Icyo numvishe nabwiriye imbaga kikuba ku mutima. Umuntu wifuza kuba intangarugero. Uhora wiyumva nk'umuntu barumuna bawe, bashiki bawe, abakuru n'abato wababera intangarugero. Mu kwifatanya na Bruce Melody mukatugeza ibyishimo nk'abanyarwanda mwatangiye ku itariki ya mbere bukaba bigiye gusakara igihugu cyose. Tutirengagije byinshi byavuzwe hagati yanyu mu myaka ishize. Ubutumwa abahanzi baba bakuze by'umwihariko abakibyiruka babafatiraho, dore ko mutari n'abato muri muzika y'iki gihugu.
ni ubuhe mwembi mwifuza gutanga mu kwifatanya nk'uko? Urakoze cyane, biroroshye cyane. Ubutumwa nk'uko bivuze, the history between me and my brother Bruce, ni history yari irimo bavuze ibi byagize gutya, irimo isa nkaho idutandukanye cyane kurusha uko yaduhuza. Icyo dushaka gutanga urugero kuri barumuna bacu ndetse n'abantu bose bari hano, nuko kimwe mu byo twubakiyeho nk'igihugu ni ubumwe. Bruce ni umunyamuziki mwiza cyane, iyo akoze ibintu ngira ngo n'abafana banjye barabikunda, agree. Ndetse nibaza ko igihe kiba kigeze ngo dutange urugero rw'uko we might not be on the same page, we might both think we are the kings of something, ariko tukaba turi abavandimwe, tukaba twagira n'ikintu cyaduhuza kugira ngo purpose yacu ibe ari gutanga umunezero mu bafana. Harimo ba Pirate nabonye hano bameze neza. Karibu please. Ibyicaro byanyu naha. Karibu. Please. Yes. Lewe iteka cyane no kuvuga izina ryawe kugira ngo uze ufate ibi byicaro. Mbere yo kwakira barakoze cyane, na mbere yuko twakira mugenzi wawe. Barakoze cyane. Neza mu iterambere ni iki cyatubuza kwidagadura? Aho rero twebwe niho tubuzira, ni nabyo dukora neza kurusha ibindi. Turagira ngo ibi byishimo biri muri uyu mujyi wa Kigali tubisakaze no mu ntara. Icya kabiri kandi, umuziki ni imyidagaduro. Ndi kubivuga kugira ngo reka mbivuge mu nyuguti nini. Umuziki ni imyidagaduro. Nabonye abo muri football bo barabimenyereye, hari abayishwe n'agahinda bibaho, ups and down, urumva. So mureke twidagadure ariko tudaseserezanya, tudakomeretsanya. Hanyuma ubundi butumwa nuko nubwo Tiger ari Tiger ariko ndi gitangaza. Murakoze cyane. Fata iminota yawe mike utubwire ikiri ku mutima, ubwiriye imbaga yitabiriye uno munsi. Reka mbivuge mpagaze. Yego. Muraho neza abasaza, mumeze bien? Mumeze neza? Somebody say yoo! Indirimbo iheruka yitwa Pom Pom yayisohoreye mu gitaramo cya The Band. Nabonye teaser y'indirimbo yitwa Detail, video izasohoka ejo. My question goes like, The Band aguha iki gituma droppinga mu gihe mufitanye ibikorwa? Ikibazo cya Tycoon numva agihereye ibumoso, yari guhera iburyo kuko ninjye utanga ibikorwa. Iyo video irasohoka uyu mugoroba n'indirimbo yanjye yitwa Detail. Jose Chameleone. Yes, Papa. I was saying that you're not more than a region, you are an icon of the East African music. Mashallah. Looking at your two brothers here, you're sitting between them.